Ndabasuhuje kandi mbaha ikaze kuri Mugisha TV. Umunyamakuru wabaye umuhanzi Gloria Mukamabano, wamenyekanye cyane asoma amakuru kuri Televiziyo Rwanda, yasezeye Ikigo cy'Igihugu cy'Itangazamakuru RBA nyuma y'imyaka 9. Amakuru yamenyekanye ni uko Gloria yasezeye kuri RBA kuri uyu wa kane tariki ya 26 Gashyantare 2026, asiga amateka mu itangazamakuru ry'u Rwanda, aho yari amaze kwigaragaza nk'umwe mu banyamakuru bubashywe kandi bafite ubunararibonye. Mu butumwa yageneye bagenzi be n'ubuyobozi bwa RBA, Gloria yashimye ibihe byiza n'amasomo yakuye muri iki kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Yakomeje agaragaza ko imyaka yari amaze muri RBA yamusigiye byinshi by'ingenzi mu buzima bwe bw'umwuga n'ubusabane. "Mu gihe ndi gutera indi ntambwe, nzakomeza gufata igice cy'ubuzima nk'ikidasanzwe kuri njye." Gloria yari asanzwe ari umwe mu basomyi b'amakuru bakurikirwa cyane kuri Televiziyo Rwanda, ndetse n'umuyobozi wa televiziyo KC2. Ati: "Amasomo, ubucuti n'imikoranire twubakanye n'ibindi twahuriyemo bizankomeza." Yagize ati: "Nyuma y'imyaka 9 maze muri RBA, ndashaka gushimira buri wese n'ubuyobozi bwa RBA ku bw'ubufasha n'icyizere mwampaye muri uru rugendo." Mbere yo kwinjira mu mwuga w'itangazamakuru, Gloria Mukamabano yari yaragerageje no mu muziki. Ku rubuga rwa YouTube hagaragara indirimbo zitandukanye yakoranye n'abahanzi barimo umuraperi Fireman, aho bakoranye igihe kinini mu mishinga itandukanye y'umuziki. Ibi byatumye benshi bamumenya mbere nk'umuhanzi, nyuma aza kwinjira mu itangazamakuru, aho yaje kubaka izina rikomeye mu gusoma amakuru no kuyobora ibiganiro kuri Televiziyo Rwanda. Umunyamakuru Robert Cyubahiro wa Magic FM bakoranye igihe kinini kuri Televiziyo Rwanda yamugeneye ubutumwa bwo kumwifuriza ishya n'ihirwe mu rugendo rushya agiyemo. Abinyujije kuri konti ye ya X yagize ati: "Byabaye icyubahiro gikomeye gukorana nawe, Gloria Mukamabano. Mu gihe nakoreraga kuri televiziyo, ni intwari, umukozi mugenzi wanjye gusa. Waranyoboye, untera imbaraga zo gukora neza kurushaho, kandi umfasha gukura mu mwuga. Nzahora nshimira amasomo wampaye n'ikiganiro Waramutse Rwanda cya mu gitondo twahuriragamo. Ibyiza byose, nshuti yanjye." Ubutumwa bwe bwagaragaje ko Gloria atari umukozi gusa, ahubwo yari n'umujyanama n'umuntu wagize uruhare mu kuzamura urwego rw'abo bakoranaga. Mushimire abakurikiranye ikiganiro cyose kuri Mugisha TV, mukomeze gukora subscribe. Ndabashimiye.